Turabashimiye abakomeza kutwumva badahwema kudukurikirana ku rubuga rwacu rwa YouTube arirwo The Librarian. Uyu munsi nk'ibisanzwe tugiye kuvuga ku ngingo zigiye zitandukanye, ariko reka duhere ku ruhare rwa science, cyane cyane twibande ku bijyanye n'ibitwaro bya kirimbuzi n'ubushobozi bwabyo ndetse n'amateka abiranga. Tuributsa abanyamuryango bashyashya kuri iyi YouTube yacu ko bakanda subscribe, like, share and comment kugira ngo zibashe kugera ino video. Niba wumva yagufashije ibashe kugera ku nshuti zawe, sharing imiryango yawe nayo ibashe kwiga, imenye cyimbitse isi dutuyemo, ibitwaro bya kirimbuzi, ububasha bwa gisirikare, politics ndetse n'izindi content tuzajya tubagezaho. Turabashimiye kandi tubasaba ko mugomba gutegereza ino video ikagirangira kugira ngo babe mubashe kumva in deeply ikintu cyangwa se content twabashije twatanze, niba yumvikanye, yaba itumvikanye neza mukatwandikira muri comment mutubwira ati hano mwakoshije mwikosore, kuko natwe turacyazamuka. Mu Kwakira 1960, Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti zohereje igisasu cya kirimbuzi gikomeye mu mateka hejuru y'inziga ziri mu majyaruguru ya Arctic. Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti zohereje igitwaro cya kirimbuzi hejuru y'inziga ziri mu majyaruguru ya Arctic. Nubwo iki gisasu cyaturikiye hafi kilometero 4 hejuru y'ubutaka, ihungabana ryavuyemo ryambuye ikirwa ubusa, ndetse n'abari hafi bavuze ko urusaku ruri muri kilometero cyangwa se ibyo bumvishe urumuri rurenga kilometero 965, kandi bumvaga ubushyuhe budasanzwe mu birometero 150 uvuye kuri Ground Zero. Iki giturika cyangwa se iki cyago kiba igicu cya graviton, igihumyo nyine aricyo twita sky mu cyongereza mu ndimi z'abahanga, cyaranzwe n'iturika nyine. Nawe urabyumva, iyo habaye iturika ahantu haba haranzwe n'ikintu, hari ubushyuhe bwinshi cyane, galaxy yacu cyangwa se sky imeze nabi. Iki gisasu cyaturikijwe mu 1961 giturikijwe n'Abasoviyeti, cyakiriwe mu bwoko bwa RDC 220 izwi nka Taska Bomba. Nyuma y'imyaka hafi 60 nyuma y'igisasu cyaturikiye muri icyo kirwa, nta gikoresho na kimwe cyarenza cyangwa se cyanganya ubushobozi n'icyo gisasu, bitewe bagereranyije muri iyo myaka. Nta gisasu cyari kungana gutyo, kubera yuko ibisasu byari byarageragejwe n'ibihugu bikomeye, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti, ariko iki gisasu cyo cyari kizirenzeho, kubera yuko cyakoze ibikorwa bihambaye kurusha ibyo bari biteganyije. Mu cyumweru gishize, Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti zagaragaje yuko iki gisasu kiri ku rwego ruhambaye kurusha ibindi bisasu byigeze bibaho muri icyo gihe. Minisitiri w'Ubukanishi yatangaje ko Minisitiri w'Intebe w'Abasoviyeti Nikita Khrushchev ku giti cye yashinzwe kubaka Task Bomba mu mwaka w'1961, aribwo kijya gihe cya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti aribo baturikizaga icyo gisasu cya Task Bomba mu majyaruguru ya Arctic. Mu gihe Khrushchev yashakaga intwaro za kirimbuzi ya megatoni 100, abajenjeri bamugejejeho version ya megatoni 50 ihwanye na toni 50 toni
45 za metero za TNT iturikiye icya mbere ndetse na 1/2 cya Minisitiri w'Intebe w'Abasoviyeti yasabye kwishyura igisasu cyari gikomeye cyane. Gusa nyine urumva yuko iki gisasu nicyo gisasu muri icyo gihe cyabayeho kigahungabanya sosiyete y'icyo gihe. Nawe urabyumva bitewe na content cyangwa se bitewe n'agace kamaze gutambukaho, nawe urabyumva. Iki gisasu rero cyarushijeho gukomera. Ibihumbi n'ibihumbagiza uko imyaka igenda yicuma gikomeza gukomera kuruta Newcastle yaturikijwe. Iki gisasu cyarutaga Newcastle yaturikijwe muri Amerika hejuru ya Hiroshima na Nagasaki mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi. Iki gisasu urumva ko cyari gikomeye ku rwego cyarutaga Newcastle yaturikijwe mu cy'intambara y'isi ya kabiri muri Amerika, ubwo yaturikijwe muri utwo duce nababwiye muri iyo aderesi. Urumva ko icyo gisasu kitari cyoroshye. Kandi iturika Cat Bravo, intwaro ikomeye ya kirimbuzi yasegeshe isi yose, by'umwihariko ku ruhare rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, itega megatoni 15, ubwo ni toni miliyoni 13 za metero. Dushimiye batwumviraga kuri YouTube channel yacu Hamd Librarian. Nk'uko bisanzwe nk'umuco wacu tuzajya dukomeza tubagezeho izindi content zubaka, zigisha amakuru, imyidagaduro ndetse n'ibindi. Umva ko izina ry'ingiro turaba mu bitabo, tuzajya tubacukumburira ibintu by'ubwenge byatwubaka sosiyete nyarwanda, abo hanze ndetse n'abagira ubuntu bwo kumenya ururimi rw'ikinyarwanda atari abenegihugu. Turabashimiye. Jye mwabanaga nawe ni Jean Claude Kuboniyesu. Ciao, tuzasubire mu zindi content cyangwa se